Hello bakunzi ba Animasha TV, turabaramukije mwe aho muri mwese, tubaye kaze muri kino kantu nabateguriye keza cyane, aga challenge keza kitwa For Many Now. Hari umuntu nigeze kumva ejo bundi avuga ngo ukine kuba ngo niyo yagitangije, ngo abandi ngo azokibonaho ngo bazoba bamwigiyeho. Dukora ico kiganiro nerekana itariki za video zanje ni yawe, turebe watangiye ahubwo n'uwigiyeho uwundi, nkako mbona byogenda neza, tugaheza match forfait. Uwo muntu uzomugaruka wangira nakarimenya hariya, wewe wicaye hariye kurambona. Kuri no munsi rero umutumi gwacu muramubona, muramuzi cyane, no muririmbyi, no muramyi twemera, yagiye akora ibintu byinshi, amatu atandukanye East Africa, nkako novuga yarazere kabisa nakajya kaguruka yarakagurutsemo sindagashikamwo, ariko twamuzanye yabitwemereye, twabyishimiye cyane. Imana igwezagira. Murakoze. Tukeneye utangire wibwira abantu kuri Animasha TV, ari naryo rya mbere uhagera, kaba kujyane muri no challenge ishari shasha. Murakoze cyane, twishimiye kuba hano kuri Animasha TV. Yego. Nguko mwari mubivuze, amazina ni Mutware Merci, ndi umuririmbyi, ndi umukozi w'Imana, nsengera mu itorero Carmel Church hano Bujumbura. Yego. Ese Merci Mutware ndibaza bari umuririmbyi ku giti ce ubu? Sinzi uko abantu babyita, ariko ngorera muri korali Mouse Choir, ariko nanone mfite ministry yanjye. Ngira ngo nibyo bita kuririmba ku giti cyawe. Ni byiza cyane kabisa, turagukunda. Imana igwezagire. Reka ntareze kugenda kure kuko umwanya ari muto wambaye, tukoreshe neza mu minota mike ubashe kumpeza, nkomeza kubwira Imana igwezagire ku mwanya mpaye. Yes. Ndatangira ino challenge ivuga gutya, twereka ifoto y'umuntu, ukavuga izina rye, ukavuga n'ibintu bitatu waba umuziho, utamuzi turamurengana. So umuntu wa mbere ndakwereka n'uyu. Uyu ni revera wanje. Ibintu bitatu muziho: icya mbere ni umukozi w'Imana mwiza, icya kabiri ni akunda itorero, ubwo iryo jambo rikubiyemo ibintu byinshi, icya gatatu ni umuntu ushigikira impano ndetse impano z'urubyiruko muri rusange, ni umupasiteri w'umusirimu. Ibyo byo ndabizi cyane. Akabiri ndavuga umwe cyangwa bombi? Kapo nyine. Iyi ni kapo ya Nyabushake na Shemu. Ni abantu beza, ni abakozi b'Imana, dukoranye umurimo w'Imana imyaka myinshi. Icyo nabavugaho, ni abaririmbyi n'abacuranzi beza. Shemu ni umuyobozi wacu, niwe perezida wa korali yacu. Nyabushake nawe ni umukonductrice wacu kuva imyaka myinshi. Ni abantu beza dukunda kandi twubaha. Ndatekereza ko ari ibyo. Dr. Bea ni umucuranzi mwiza, cyo ni icya mbere. Icya kabiri, nzi ko yanga pade. Icya gatatu, unity of the church. Ni abagabo b'Imana babiri. Icyo mbaziho, bazwiho kuvuga ukuri, kabone n'ubwo uko kuri gushobora kuba kotera akavuyo cyangwa se iki, ariko icyo ndakizi, baza bavuga ukuri ku bintu biri kubera amatorero atandukanye mu bihugu bitandukanye. Ni abakozi b'Imana beza pe, beza. Njyewe ndabakunda, kandi ibyo bakora rimwe na rimwe ni byiza. Baza bagarura abantu mu buryo cyangwa ubundi, bagatanga inama ku buryo abantu bashobora kwitwara mu rusengero, mu iyobokamana. Ni ibyo.
pianiste Mbangutsi ni umucuranzi wa kera ndetse ni n'umuproducer, umucuranzi mwiza tuzi, nta bintu byinshi muziho ariko cuzi co ni umucuranzi mwiza. Revera Sunzu ni umukozi w'Imana twubaha kandi dukunda, nzi ko ari umukozi w'Imana mwiza utagira yandi kandi ni umushumba w'itorero Cornerstone. Ndatekereza ko ibyo muziho, ni umuvugabutumwa mwiza, ni umushumba mwiza, ni umugabo w'Imana kabisa. Mbabazi Patrick ni inshuti yanje. Cyo ni kimwe, cya kabiri ni umuntu mwiza ugira igipindi, uzusetsa yosetsa ndanga n'umuntu uvuye muri morgue uvuye gutangira. Ni umukozi w'Imana mwiza, ni umuririmbyi mwiza, yarimbye indirimbo nyinshi zitandukanye. Ni umuntu kabisa yari mu materaniro wumva ko hari impinduka zigomba kubaho. Turamusuhuje, turanamwemera cyane. Kurikira n'uyu Kiriki ruhora imbere, iryo zina nariko nshaka. Kiriki ni inshuti yanje, ni umuntu mwiza, ni umukozi w'Imana mwiza, agira ibintu byinshi no muvugaho. Icya mbere ni umukozi w'Imana mwiza, icya kabiri ni umuproducer, icya gatatu akunda abantu. Kiriki agira urukundo rwinshi, akunda abantu bose kandi ni umuntu ufite vision. Iyo umurebye ubona ko ari umuntu uzavamo umuntu ukomeye cyane. Rigani Rugaju, icya mbere ni umujournaliste, avuga amakuru ajyanye n'iby'inkino, football n'ibindi bijyanye n'ibyo. Nta bintu byinshi muziho, nzi co ibyo ngibyo akora, ni umuhanga muri byo kabisa. Uyu umushumba ni inshuti yanje, umuntu uzwiho ku bintu byo gusetsa. Abantu benshi bamumenye muri Genesis Ngirengo. Ni umuntu uzi gusetsa ariko mu bintu bijanye n'iby'umuco wa Kinyamurenge. Ni umuntu mwiza cyane, ndamuzi, ni inshuti yanjye. Tukaba tunamuziho n'ikintu azi gusetsa ariko ntazi guseka. Buri muntu uzi gusetsa ntabwo akunda guseka. Turimo tugana ku musozo. Uwo nguwo yitwa Nyahumure Jolie, ni mudamu wa Mugisha Sebintu, pianiste Mugisha. Ni umuntu mwiza, nta byinshi muvuzeho ariko ni umuntu mwiza, agira umutima mwiza. Uyu ni Siana Ingabire, ni umukobwa wa Pasiteri Serukiza. Ni umuntu mwiza, ni umurimbyi mwiza, azi kuririmba kandi agira n'umutima mwiza. Ni umuntu mwiza cyane. Aime Frank turamusuhuje cyane, ni umukozi w'Imana mwiza, umurimbyi mwiza, warimbye indirimbo nyinshi zakunzwe n'abantu, wakoze ibintu byinshi byagize impact ku bantu, kuri community zitandukanye. Ni umukozi w'Imana mwiza cyane. Gikwerere ni umuhungu wanje. Gikwerere ni umukozi w'Imana, ni umwana uri kuzamuka neza, ni umuririmbyi. Cyo namuvugaho, aca bugufi, arubaha kandi ni umwana ubona ko afite future nziza. Apostle Huduma James ni umukozi w'Imana mwiza, umuvugabutumwa, uvuga ubutumwa bwiza. Yavuze ubutumwa ahantu henshi, abantu badukurikirana ndagira ngo nta muntu utamuzi. Ni umuntu wagize impact ku rubyiruko rwa none ndetse n'urundi. Ni umuntu mwiza ku giti canje, ni mukuru wanjye mu muryango, ariko icyo muziho ni umuntu uca bugufi kandi ubitse ubutunzi bukomeye cyane. Tukaba dusoje kuri ino challenge yacu, nkaba nkeneye kubaze akajambo ka nyuma gushikiriza nk'abantu b'urubyiruko b'abaririmbyi barimo kuzamuka
ese nihe nama bababwira ni iki kiyo nyine wumva bababwira arimo kudukurikirana ubu nyine aha wavuze n'umuhungu wawe arimo kuzamuka? Ya murakoze cyane. Ni ibintu bitatu, cya mbere no gusenga cyane, cya kabiri no gukora cyane, cya gatatu no guca bugufi. Ibyo bintu bitatu bagendera nibyo rwose. Caca mwagize neza cyane, Imana igwezagire.